wowe bakarere sangrine bera umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abite. Ni ibintu byateguwe mbere y'igihe, ni ibintu byateguwe buretse ko abantu bamwe bari bafashe nka hari joke ari kurebye ubu bigezeho abantu mbatura akaririmbo kanjye bita ndamuhaye. Yego yasose isa gusa cyangwa n'akazi karakorwa. Akazi kandi murangakora. Ubu subu. Ubu bwiza uri kubona n'ubu buranga ubuheruka mu myaka inga. Gasaro TV. Wowe bakarere sangrine bera umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Thank you.
yagerageje itandukaniro ryo kuba umu papa ku buryo buri official nako akunda ukuntu warumeze urumva bitandukanye eh ahantu bitandukaniye urabona mbere abantu bajya babanga urukundo rwacu n'urwa maraya ako burukundo rwacu n'urukundo nyakuri urugo rwacu rurimo imigisha rurimo amahirwe rurimo urebyo rurimo blessings zigiye zitandukanye ikintu navuga niko kuri uyu munsi mfite ibyishimo bitandukanye n'uko abandi bantu babitekereza uyu munsi ndi umugabo uhamye ubu nange ubi igihugu kiranze ubu mubahu mu baturage miliyoni 12 igihugu gifite ubu nange ndizere yuko urugo rwanjye burwanditswe ndashaka kujya ubanzumbwire igisobanuro cy'iyo meta murimo barimo kwibambika baba basobanuriye ko isobanuye iki iyi ni meta njyewe iyi nambaye iyi nambaye ni meta ya fiancée ya fiancée harya ni ntansobanurire ntansobanurire ni y'ubudatane ni isezerano ubwo ni isezerano byumvikana ko ya fiancée ntawe mwigeze mwambara oya kandi ayifite kandi yambaye ari ngiyo nahoze nibaza mvuga ngo SKY2 karimo kuvanga imeta ni ya fiancée byari bincanze rega ubu nambaye nyinshi cyane ku ntoki biba byatandukanye niyo mpamva iyi yagiye njabukamo kuna ariko biraza kugenda mbimenyera biraza kugenda bimenyera ubu zabasha kwimenyera ugiye ambara umunsi ukunda aho uri hose urumva nayikuramo meta nk'iya gaciro itambabarije adversaire subwo nakambara iyihe meta ariko n'abantu bajya bavuga bakavuga ati bari abantu barabanye mu kubana kwabo SKY2 twari tuzi ukuntu yari abayeho umwana w'imihanda ubu ngubu urumva witeguye gutandukana kwa kundi cyangwa se uzakomeza SKY2 n'ubusanzwe no still ndi indi SKY2 papa doboy ariko umuhanda ni wo mpigiraho imifungo ni utuma doboy abona amata ni utuma mama doboy ajya kuri ze fresh uri kubona ni utuma turya ni utuma tumera neza ni utuma na miss bounce amera neza ni utuma ubuzima bwacu bwa buri munsi bugenda bumera neza urebye nta kindi kintu navuga umuhanda utuma mbona ibiceri umuhanda utuma umuryango wanjye umere neza umuhanda ngukuraho ibintu bigiye bitandukanye urumva kuri kote yanjye nta kibazo na kimwe mfite mu mutima wanjye ibyishimo ni byose Iki cyemezo cyaryoshye kugifata ni ibintu byateguwe mbere y'igihe ni ibintu byateguwe buretse ko abantu bamwe bari bafashe nk'ahari joke ariko urebye ubu bigezeho abantu mbatura akaririmbo kanjye bita ndamuhaye ba bantu birirwaga bivugishwa ngo nkwenga ikiniki bikatisa katisa ubu aka kanya nabahaye kidori nababwiye yuko nateze kongera kubakumbura ahubwo ubu gahunda nini vute ni kuvute ubu ni ukuzajya mbereka ibikorwa gusa iby'amagambo nkata muri wese yes akaririmbo ndakamuririmbira ati akaririmbo nshaka kumutura muzakabona soon mfite indirimbo nshyashya namukore nzasohora abanyarwanda ndashaka kuyibatura muzayumva bayita urunana yes na kuri uyu munsi ntabwo ari ngombwa ko nyi dropping out ariko soon as possible ni indirimbo abanyarwanda bazakunda ni indirimbo izaherekeza bino birori byanjye na madoboy gusa soon abantu bayitegereze indirimbo ndasohora niki wumva wabwira abantu barimo baba hati abantu barimo ba rocky abantu barimo bande bose ba bantu bose mbese abantu nka ndahera kuri wowe muvunyi nkurikizeho umuntu witwa yago nkurikizeho rocky kirabiranya nkurikirizeho bruce melody nkurikizeho jado nkurikizeho uza turagutase uri koko sebu nimpfubi cyangwa turarutirunga tukote bariya bo igihe cyabo cyamasa ntabwo wakigushaje ngo ufate cyangwa amakuta amakuta ubwiyongo ntabwo wakigushaje ngo ufate ubwo nyine nabo nyine turategereje abo wumva ushaka kubwira rero sasa ni bane abo nshaka kubwira ubwo ni wowe ni yago ni bruce melody ni rocky kirabiranya ni bahati makaca hamwe na kamaro ariko ngaracyari umwana we aya kamaro ni nyagasaza Yesu umuntu wari umupaparazi ejo bundi muri za bintu akangaye numva atakiri umwana we kamaro yakoze ikosi ryinshi uyu mwanzuro uragoye niyo mpamvu ubona abantu benshi cyane bakunda kubitinya ntekereza ko mama doboy nika nawe nkigarukiyeho nkibarize ku rundi ruhande SKY2 akimara kukubwira ahubwo ati mama doboy rero tugiye gufata umwanzuro wo kujya gusezerana mu rukiko iyo nkuru we yakiriye gute byanshimishije cyane kuko numvaga n'ubundi igiye guhabwa agaciro mu muryango wanjye cyane mu muryango wiwe uriya umugore w'isezerano iyo wasezeranye umuryango uguha agaciro bakabona yuko ibintu bimeze neza ariko iyo utarasezerana bagufata nyine uriya n'inzererezi uriya ejo bazatandukana byaranshimishije cyane rero SKY2 ni noneho rero ubu umajije kuba umupapa
hari ukuntu abapapa benshi usanga avuga ngo yagize inshingano zirenze izari zisanzwe zikenewe cyangwa se ugasanga ku rundi ruhande arimo aravuga ngo ni ibisanzwe. Ntabwo navuga ngo uri umwana usezeranye ukuze kuko umuntu ufite doboy urimo kureberaho umunsi ku wundi hari byinshi agiye kwigiraho. Imico wumva ugiye guhindura muri wa rusangwe ni iyi. Urebye n'ubundi njyewe imico n'ikinyabupfura ndabisanganywe. Ikintu ngiye gukurikiza icyo amategeko y'u Rwanda nsaba. Yes, yes. Birabikurimo cyane kugera kitegeka rya. Oya, biraba ni ibintu bindi mu urumva ibintu deja narabiteguye mbifatanyije no muryango wanje none bigezeho tubi dropping out. Urumva yuko njyewe rero ibintu byacu ni munange. Ikizahinduka ni amasengesho menshi kuko urabona urugo kurwubaka bisaba amasengesho menshi bisaba abantu n'urukundo. Urebye nta kindi kintu navuga buretse gusaba abakunzi banjye kunsengera no kuba badusupportinga kugira ngo urugo rwacu rugume ruri steady. Yes. Yes, yes. Senure yararimbye ati papa w'abana akora akazi uboneke muhira ukora akazi ako kantu uzajya ukibuka akazi kandi muranga akora ubusubu ubu bwiza uri kubona n'ubu buranga ubuheruka mu myaka inga Papa Dobo. Imico mfite atakiga. Urebye imico yanjye bitewe n'ukuntu ari myiza nifuza ko yazayikurikiza ahubwo akarenza ku yanjye. Murakoze Imana wa mugisha. Uyahita negata mbere kugenda. Mama Dobo. Ndimo ndiruka. Nicyo mushaka ko sikati yahindura ku buryo yarabaye. Umva reka twirukanga. Komeza kwerameza. Reka twirukanga. Okay, turagushimiye cyane sikati tugana sasa. Kandi felicitations. Nange nge rose ziko na TV nange ni vuba cyane zona possible n'uyu mwaka aya man nge na umba mvunye oya abasari benshi ari ugutera ibino gutera ndamubanze iki nge nabanje ivi abandi simbita yo re nyine SKY2 nawe afite ibyo yabanje bimurenga SKY2 asanzwe afite umwana Doboy so mama Doboy babyaranye niho bageze gute niho basezeranye so ndukumva nta cyakirimo ngero nabanje ivi mumbaze ibyanjye shanje afite umwana ariko ntago namubyaranye n'umukobwa tuzabana wumva hari igihe biterwa n'impamvu nyinshi cyane akukantu gatukagaruke kuba mwarabyaranye n'umuntu mufite ese kuba mutazabana byo atari ikibazo nako ntago ari itegeko kubana n'umuntu mwabyaranye ino si itegeko icyangombwa nuko abari impamvu ibyo byanye n'umuntu si mubane abari impamvu yatumye mutabana si njye wa mbere si nanjye wa nyuma ariko icyiza nuko wenda iyo ugize amahirwe murabana. Yes, okay, kubana na mama w'umwana ni byiza nkuko SKY2 na mama Dobo bigenze ariko niba njye rero uwo twabyanye atari tuzabana ndikumva nta kibazo kirimo azirongazi ko nawe afite ubuzima arimo nanjye mfite ubuzima ndimo azashaka cyangwa se byanze bikunze nanjye nzarongwa ibyo byo ntabwo twabitindaho ku cyemezo ubonye cyafashwe na SKY2 hari benshi mu by'ukuri bagira biza benshi byananiye hari benshi banibanira bakamaze imyaka myinshi bataragira imbere y'amategeko ngo basezerane mu buryo bugaragara abanyarwanda bibone ndetse n'igihugu kibibone icyemezo cya SKY2 ni cyo wakivugaho ni kibi donc wa message wa mwaka utanu ku cyemezo cya SKY2 icya mbere ni namubwira congratulation kuko ni byiza ni icyemezo cyiza yaba ari mugabo ubu ngubu SKY2 nubwo yaba umugabo
uhunda kuvuga ngo ngende umugabo ndubatse iyo muri kumwe ikintu mukunda ya skeleton wa muntu ndashobora kurenza haramasaha atarenza atarataha nawe urabizi ariko uyu munsi rero ubu noneho biremejwe confirmed ko ari umugabo officially kuko yari byasanga gukomeza kubana n'umugore mu buryo nyine bwo kwishingira asanga nagushoka nk'umuntu w'umugabo aravuga ateka ngiye mfata cyemezo noneho mbane nawe officially ni byiza ni urugero rwiza cyane no kubandi bastari benshi cyane bo nzi bastari nzi babana n'abagore babo batarasezeranye ako nanone bikava no kumwanzura w'umuntu so kuri SKY2 rero nabwo ya congratulation felicitation icyo nababwira nuko bazubaka imana z'abashyigikire kuko kino gikorwa ni gikorwa umuntu ubwe byoroshye kugira ngo yifashe kugira ngo yubake ariko iyo usenga uri kumwe n'Imana Imana ikuba hafi ikagushyigikira kandi Imana ikunda ibintu nk'ibi ngibi Imana ikunda ubukwe ya Imana ikunda igikwe ikunda ubukwe cyane gabisa ikunda ubukwe nyuma yo kubona kwa mugani SKY2 abikoze nawe ukaba urimo kutubwira uti niho ndabiteganya abantu bitegeka ryari cyangwa n'icyagihuba cyane cyo mukomeza mutubwira ngo ni vuba nyine ni vuba ikibazo mwe mushaka dukore ibintu byacu mu bihe mwe mushakamo yino kandi ibintu umuntu abikora mu gihe nta muntu ugeze afarosa SKY2 ngo itariki abari bazakorera ubukwe igihe cyangira ni kigera ni nzabatumira gusa n'uyu mwaka ya this year 2022 ya igihe kirageze brada shanje na neze njewe rwose ka bimwe shanje ndeze sinabihakana kuko aba njye ngwibuka guturuka muri za just family ubwo nawe ugiye kwigira umwana ubwo nawe ugiye ngo cyanyira umwana ako kantu ka cyanyira umwana rero asona mu vinyete rurungano rwawe none se umva kwanza gatonkwereke sibyo njye nkunda iyo umunyamakuru wese afashe mikorofone ngo cyanyira umwana ngo nzi just family iyo kera ukiri umwana hari rya ntago nari nkiri umwana ahubwo ngenda bizi neza niga muri premiere eh wafanaga just family nari gufanaga muri just family wiga muri premiere wari umwe mwaka bari barasoje bahatu akuze kabisa ngenda kuze simbi bakana ndeze na 40 ni sha imyaka yanjye 47 cyangwa 48 niyo ngiye ni mukabeshabanyarwanda ngo mu video brag ku myaka 42 nushaka na nzira ngira kakano kana bahati uko yagaragaraga muri 2014 niko ukigaragara mu mama wundi ibanga rya abastar kugira ngo badasaza muri giki mukora iki niri bro nta nubwo ngiye uzamuna na shaje still nzabanga nuko uzakomeza kumuna meze uko sinjya nanuka sinjya mbyibo cyo kora wenda nk'umuri za 2012 gucyo nari nanuse ni muto cyane ariko ubundi ibangariga na rendire ibanwa na nyiraryo ubuze ngo ubwirenge impamvu ituma nasanza nibi na ugende ubikora mwe murashaje kuki mujya mwihisha kamera Jeze nuko dusana imbere ya kamera nuko mushaje mukuno mushaka kubesha abantu yuko mukira abana none se birunga ntagaragara kuri kamera ariko nabona irunga arabizi ko ari umusaza we afirunga ubusaza bwe mwari mwavugana ngo mbuko nabwira ukuntu akiri umusore ariko abyirutse nuko atariya ako irunga tuvugishe ko nawe nawe ngo ngo ako umutoko usikaye atarongoye makacha sho nazarongora abantu bose bamico bararongoye irunga none se reka ngo baze makacha nanye ni devore nagira ngo mu bantu ukwiye guhitura aka kanya irunga nanye ndamuhitura irunga namuhitura njewe umuntu wa mbere ngoma guhitura ni njewe njewe ngoma kwihitura kandi ngo nari uhituye uwa kabiri ni TMC wo muri dream boss TMC rwose ahuri rwose itekerezeho nubwo ko bashaka kutugonga se ntacyo batugira umuntu urumva uwa gatatu ni benshi nizo Nizo ka boss. Yewe. Nizo na nubwo akibira ubwana ahubwo nawe. Umuntu bita Kitoko. Okay, tukaruka mu bakinnyi ba filime cyane kubera ko n'ubundi ari humenyerewe muri iyi minsi usigaye uri muri superstar. Abakinnyi ba filime cyangwa se abastar yo muri filime ushaka guhitura ngo barongore. Ni Shafi. Ni Shafi. Yewe ga Shafi we. Arutanuza. Shafi uwo bita Didier bamenya kina na kenyomya ndo umwana bamenya na Ramazan iyi twamaze eh eh Ramazan se buri kongo abantu bose na se ase musa mwarongoye koko uri mu biki kandi bafite amafaranga mana bagasa musurisa eh uzi gusanzu kiri umwana bana samusubira ahubwo ngiyewe ndebye nani na mbiretse gato ariko abahungu nibo nabo filime bafite ikihe kibazo reba irunga urebe samusuri na urebe papa sabo mbega abasore shaka ariko njyewe mujye mushyira ahantu habiri mujye mushyira ahantu habiri
Twadutanga inzi. Kamaro tuje tugushanye na Tatiana. Bene tunava no kuri bino bintu. Akakanya wowe wavase no gufata umwanzuro wo kuvuga ati ibintu ngenge kuba umugabo ngira umuryango ngira famiye. Abandi bose rera niki kintu babwira nabo kugira ngo wenda mu buryo bwo kwabita. Ah icyambere nibitekerezeho, nibitekerezeho barebe imyaka, barebe ubukure, barebe igihe cyarageze nago gukomeza kuba kwigira umusore nago ari byiza. Ariko hera no kujya duhana. Hitire no guyakoresha. Ngo hano hari bashado babiri rero hano hari bashado babiri hari shado wa Iris hari shado wa Gasaro TV hari hari muvunye ariko nje reka nifugire bino okay mukomeze mu abana nakibaza ndashaje reka rero nange nsoze mvuga ku bintu bibiri ndashaka gusoza mvuga kuri interior design ku bantu mufite interior design company ndi kwamamariza nge brand ambassador wayo ku bantu bashaka salon nziza, ku bantu bashaka home designing salon, igitanda, TV stand, garderobe nziza, abantu mwese mushaka ibyo bikoresho byo mu nzu mujye kuri Instagram murebe abantu bitwa interior design mafollowing mu bandikira inbox barabahereza ibintu byanyu neza kandi mu gihe gito cyane. Ikindi ntabwo nasoza navuze kuri filime superstar tubakunze yaferinze gute iyi filime ngo ni imwe mu mafilime yaje yitezwe cyane ariko itarimo kurebwa ngo byari byitezwe. Uzi ko irimo kurutwara amakaca y'abandi? Oya none se hari filime ngira yitwa amakaca aza kuvuga mbaya none se ntugira uri makaca none kuba nyina muri ari makaca ndizwa makaca bisobanuye ko filime yitwa amakaca. Ok none tuvuge ngo superstar yaferinze kuruta mbaya. Superstar ntabwo filime izanga ihita ifata tujye twumvikana. Filime iraza igatanga mbaye mwayimenye imaze kugera kure cyane sibyo mu superstar muyirekere umwanya. Icyo navuga ni kimwe ku batarareba iri ku muhanzi TV mujye ku muhanzi TV biterwa n'akajagari yo gujarajara muri filime nyinshi cyane ugasanga etape zande zawe ugasanga umuntu azana projet ufite uburenganzira ujya umva mfite uburenganzira bwo gukora projet igihumbi azironga zimbishoboye akajagari se nakandi mbacare nshinga gute niba ukunda mbaya urayireba none se akajagari wowe muvunyi mfite akajagari gahe kureke ndeka njyewe niba mfite ubushobozi bwo gukina filime igihumbi reka nzikine kandi ntabwo zishasha uzabaze mbaya uzabaze turavu superstar yo muyigiye cyacu muyereke iryi ndagurajya ku mupfumu mureke ako se wa mugabo wowe ujye upfumuza rero burana kubona reka dushimire makaca ndetse n'umwanya duhaye no kuba yaje gushyigikira SKY2 bigaragaza urukundo no gufatanya makaca. Yes santi sana bana reka nange njye maze kwibagirana we oya bahati njye muri jazz family makaca nyamu sinema reka tugane ku musozo tumushimire kandi dushimire abantu bose bakurikiye Iris TV bakurikiye Gasaro TV abakurikiye Muvunyi TV show kugira ngo tubabwire ngo niba utari wakana na subscribe kuri izo channel zose banza ukurikireho rwose uko byagenda kose kandi ugisharinga bino biganiro byacu nubo wabikunze makaca cyangwa se superstar mbaya n'ibiki byose siga bro asante sana. Gasaro TV.